Mbifurije ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Mugire ibihe byiza kandi amahoro y'Imana abane namwe. Ndi muganga Igira neza Fiacre. Iki ni ikiganiro Health Zone gitambuka kuri YouTube channel yitwa Igira neza Fiacre. Nta kiganiro na kimwe kizakigucika niba warakoze subscribe. Nawe niba utarayikora igihe ni iki. Iteka nza nkusobanurira indwara zitandukanye kugira ngo ufate ya mbere wirinda ndetse urinda n'abandi. Uyu munsi uramenya byinshi ku ndwara ya stroke, ese iterwa n'iki? Uramenya imenyetso byayo ndetse kandi ndakubwira nibyo wakora ngo uyirinde. Ubutumwa bwiza ntukabwihererane. Ugimenya yuko ari abandi wabukeneye hanyuma ubasangize. Bivugwa yuko umuntu yagize stroke igihe amaraso yagabanutse cyangwa atagitembera ku gice cy'ubwonko runaka. Ibi bigatuma kuri icyo gice cy'ubwonko mwuka mwiza wa oxygene ndetse ntungamubiri cyangwa nutrients zitahagera nk'uko bikwiye. Ubwonko bupima 2% ugereranije n'uburemere bw'umubiri wose, bukakira 15% by'amaraso yose yavuye mu mutima ndetse na 20% by'umwuka mwiza wa oxygene umuntu yahumetse igihe yinjiza umwuka mu mubiri. Uyu mwuka wose ndetse n'iyingano yose y'amaraso byose nibifasha ubwonko kugira ngo bukore neza umunsi ku munsi. Iyo umuntu yagize stroke bivuze ko ibyo byose byagabanutse cyangwa bitakiri kugera ku bwonko. Iyo umuntu yagize stroke bivuze ko ibyo byose byagabanutse cyangwa bitakiri kugera ku bwonko. Umuntu wagize stroke akenera ubutabazi bwihuse ndetse n'ubuvuzi bwihuse cyane. Ubwonko buyobora umubiri wose, bisobanuye ko igihe ubwonko butagikora neza ibice bitandukanye by'umubiri nabyo imikorere yabyo irahungabana. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO rivuga ko 15 million z'abantu buri mwaka bafatwa na stroke. Abarenga 5 million bicwa nayo. Aho abandi barenga 5 million stroke basigira ubumuga bwa burundu. WHO ikomeza ivuga ko indwara y'umuvuduko ukabije w'amaraso ari iza ku isonga mu gutuma abarenga 12 million bafatwa na stroke ku isi hose. Ni ibiki bitera stroke? Nibyo ngiye kukubwira. Hari impamvu ebyiri zizwi zitera stroke. Impamvu ya mbere ni ischemic stroke, ikaba irangwa no kuba ikibumbe cy'amaraso cyangwa ibinure bihagama mu mitsi ijyana amaraso ku bwonko, bigatuma amaraso ahagarara gukwirakwira mu bice bitandukanye by'ubwonko bikarangira umuntu agize stroke. Impamvu ya kabiri ni hemorrhagic stroke, aho amaraso yireka mu mutwe bitewe n'uko hari imitsi y'ubwonko yaturitse bigatera stroke izwi nka hemorrhagic. Hari abandi bantu bajya bagira ihagarara ry'amaraso ku bwonko ariko bikaba igihe gitoya kitarengeje iminota 5 kugeza ku isaha imwe, ariko bigakemuka umuntu ntagire ibimenyetso bya stroke. Ibi bikaba bizwi nka transient ischemic attack cyangwa TIA mu magambo magufi. Ibyo nakubwiraga haruguru ni ibitera stroke. Aka kanya ngiye kukubwira ibimenyetso by'iyi ndwara yitwa stroke. Komeza ukurikira ikiganiro, ngiye ndi muganga Igira neza Fiacre. Ikimenyetso cya mbere ku muntu wagize stroke ni uko ananirwa kuvuga ndetse ntabashe no kumva ibyo abandi bavuga, bivuze ko uyu muntu aba ari muri koma. Uyu muntu kandi arangwa no kugagara amaguru, amaboko ndetse no mu maso. Ibi kandi bishobora gufata igihande kimwe cy'umubiri cyangwa umubiri wose ugafatwa. Uyu muntu ashobora guseka urwasaya rugaherayo bitewe n'uko imikaya y'urwasaya iba yaragagaye. Uyu muntu ntaba agifite ubushobozi bwo kuyobora umubiri we, aho atabasha kuzamura akaguru cyangwa ikindi gice cy'umubiri abyukoresheje we ku giti cye. Umuntu wafashwe na stroke ntaba akibasha kureba, ashobora kureba ibikezi, ashobora kurebesha ijisho rimwe irindi ridakora cyangwa ukabona akanuye mu by'ukuri kandi nta kintu na kimwe ari kubona. Uyu muntu kandi azaribwa n'umutwe cyane, bikurikirwa no kuruka, isereri ndetse no guta ubwenge. Ibi byose ni ibimenyetso by'umuntu ufite stroke. Umuntu ufashwe na stroke ntashobora kugenda, atakaza balance ndetse akikubita hasi muri ako kanya mu buryo butunguranye cyane, ku buryo mushobora kuba muri kumwe muri kugendera mu nzira ukabona yituye hasi kumenya uko bigenze. Uyu muntu ntaba cyumva, ushobora no kumunosha rwose ukabona ntiyakumvise. Bitewe n'igice cyagize ikibazo mu mutwe, urugero niba igihande cy'ibumoso aricyo cyafashwe, umuntu azagaragaza ibimenyetso mu gihande cy'iburyo. Bivuze ko igice cyafashwe si ibimenyetso bigaragarira, iki akaba ari ikimenyetso gikomeye cyane ku muntu ufite stroke. Mu bindi bimenyetso bizagaragara ku muntu ufite stroke harimo n'ibi bikurikira. Uyu muntu ntaba kibasha kumva impumuro cyangwa umunuko, ntaba kibasha kumva akoresheje amatwi ndetse no kureba wapi, ntibiba bigishoboka. Ibi bimenyetso bishobora gufata igihande kimwe cyangwa umubiri wose nk'uko nabivuze haruguru. Uyu muntu ntaba kibasha guhekenya ndetse no kumira, guhumeka nabi ndetse n'umutima uratera cyane mu buryo budasanzwe, guhindukiza umutwe ntiba bigishoboka na gato. Ikindi kimenyetso ni uko uyu muntu aba atakibasha gusohora ururimi hanze. Tumaze kurebera hamwe ibimenyetso bya stroke, aha kandi ngiye kukubwira ibyagushyira mu kaga ko kurwara stroke cyangwa se risk factors z'indwara ya stroke. Ukomeze uryoherwe n'ikiganiro.
ikintu cy'ambere ni umubyibuho ukabije. Aha ngaho uhite wumva uburebure butajyana n'ibiro. Niba ibiro ari byinshi ugereranije n'uburebure ufite, umenya ko atari byo. Ni byiza kugabanya ibiro. Ikindi cya kabiri, kutagira umurimo w'amaboko umuntu akora. Ibisobanuye ko ari cyagiye uburya, ariko mu by'ukuri ibyo wariye ntubikoreshe, bigahindukamo ibinure gusa bikagenda bikibika mu mubiri. Ubusinzi bukabije nacyo ni ikintu gikomeye kigushyira mu kaga ko kurwara stroke. Ni byiza kunywa mu rugero. Gukoresha ibiyobyabwenge birimo cocaine, urumogi, mugo ndetse n'ibindi byose bizamura umuvuduko w'amaraso ndetse bigakora no ku bwonko, nabyo si byiza kuko bigushyira mu kaga ko kurwara stroke. Ikindi kintu kibi kigushyira mu kaga ko kurwara stroke, harimo umuvuduko ukabije w'amaraso, high blood pressure. Kunywa itabi nacyo ni ikindi, cyangwa kubutarinywa ari ukabuhora aho barinywera uhumeka umwotsi w'itabi. Kugira ibinure byinshi mu maraso, ibibazo byo guhumeka nabi igihe uryamye, ndetse n'indwara z'umutima. Ubushakashatsi vuba aha bwagaragaje ko icyorezo cya COVID-19 ari kimwe mu byagushyira mu kaga ko kurwara stroke. Nubwo ubushakashatsi bwimbitse bugikorwa kuri iyi ngingo kugira ngo abahanga bagaragaze ubusobanuro buhagije, indwara ya diyabete nayo ni kimwe mu byagushyira mu kaga ko gufatwa na stroke. Indwara z'impyiko nazo ni ikindi kibazo. Abantu bakuze bari hejuru y'imyaka 55 bafite nabi ibyago byo kurwara stroke. Dore uburyo bwagufasha kwirinda kurwara stroke. Ukomeza uryoherwe n'ikiganiro. Ndakwibutsa ko iki ngiki ari ikiganiro Health Zone gitambuka kuri YouTube channel yitwa Igira Neza Fiacre. Ikintu kiza ku isonga mu byagufasha kwirinda stroke ni ukwirinda umuvuduko ukabije w'amaraso. Niba usanzwe ufite hypertension, ni byiza gufata imiti yawe neza nk'uko muganga abiteganya. Ikintu cya kabiri, irinda amavuta menshi mu byo kurya byawe bya buri munsi. Ibi bizakurinda kuba ibinure byakitekera mu mitsi kugeza ubwo iziba amaraso ntabashe kunyuramo neza ngatembere mu mubiri ndetse no ku bwonko. Kuva uyu munsi ufata umwanzuro uve ku itabi ndetse burundu. Ibi nubishobora uzaba wirinze indwara ya stroke, irinda indwara ya diyabete, ufata amafunguro ndetse n'ibyo kunywa birimo isukari nkeya iringaniye mu rugero. Ibuka ko imyitozo ngororamubiri ari ingenzi mu bigufasha gutuma isukari yawe ihora ku gipimo nyacyo. Kugabanya ibiro nabyo ni ingenzi, bizatuma uhora uri fit. Niba nawe ubana na diyabete, mu byo ukora byose bihabwa gufata imiti neza ari ingenzi kugira ngo urinde ibyago byazanwa na diyabete. Ese wari uzi ko buri umubyibuho ukabije ndetse n'ibiro byinshi atari byiza ku buzima bwawe? Kuko ibi byose bizana ingaruka mbi ku buzima bwawe, harimo no kurwara indwara z'umutima, kandi ibi byose nibyo biganisha ku ndwara ya stroke. Burya kandi ni byiza yuko ifunguro ryawe riba ryiganjemo imboga n'imbuto. Ibi bizagufasha cyane mu mikorere y'umubiri kuko ibi byose ntibirangwamo amasukari menshi ndetse n'amavuta menshi. Mu buryo bwo kwirinda stroke, ibihabwo gukora imyitozo ngororamubiri ari ingenzi, kandi gukora izijyanye n'imbaraga zawe ni byiza kurushaho kuko siporo si ukwivunagura. Iminota 30 irahagije buri munsi kugira ngo umubiri wawe uhorane imbaraga. Ushobora gukora urugendo rw'amaguru, kwiruka gake gake, koga, gutwara igare ndetse icyo wakora cyose kijyanye n'imbaraga zawe nta kibazo. Zirikana ko kunywa mu rugero ari ingenzi kuko inzoga nyinshi zigushyira mu byago byo kurwara umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse na stroke. Ni byiza kunywa mu rugero. Ibuka ko ibyo ukora byose ari uko ufite ubuzima. Iyo utameze neza nta na kimwe wageraho. Ubuzima bwiza ni igishoro, niko umunyarwanda yavuze, kandi koko nibyo. Mu byo uzirinda kugira ngo ubashe gutsinda indwara ya stroke, harimo kwirinda ibiyobyabwenge by'ubwoko bwose. Ibi bigira ingaruka mbi ku mikorere y'ubwonko ndetse n'umutima n'ibindi bice by'umubiri bidasigaye. Indwara ya stroke ishobora kugusigira ubumuga bw'igihe gito cyangwa ubumuga bwa burundu bitewe n'igihe ubwonko bwamaze butabona amaraso cyangwa bitewe n'igice cy'ubwonko cyafashwe. Zimwe mu ngorane cyangwa complication ziterwa na stroke harimo izi zikurikira. Ikintu cya mbere ni ukuba paralize umubiri wose cyangwa igihande kimwe. Umuntu wafashwe na stroke ntaba akibasha kuvuga cyangwa kumira ibyo kurya, ntaba akibasha kumva ibyo abwirwa, ntabasha gusoma, kwandika ndetse no kuganiriza abamukikije. Umuntu warwaye stroke aribagirwa, ntaba agifite ubushobozi bwo kwibuka, ntaba akibasha gutekereza ndetse no kuba yafata umwanzuro. Uyu muntu kandi ntabwo aba akigira amarangamutima, ahubwo abenshi bagira ihungabana. Nyamara umuntu ufite stroke nubwo aba atabasha kugaragaza amarangamutima ye, ariko bagira ububabare bwinshi muri bo. Nubwo baba batabasha kubigaragaza kubera ko ubwonko buba bwarangiritse. Umuntu wese wagize stroke iyo adapfuye asigarana ubumuga bwa burundu kugeza n'aho aba atagishoboye kwiyitaho. Byose byakeneye abifashwamo n'abamukikije.
harimo isuku yo ku mubiri ndetse n'ibindi. Uyu muntu ntago aba kibasha kwigaburira ukabikorerwa ntabwo abana. Stroke ni indwara iriho ndetse kandi igira ingaruka mbi ku wayirwaye. Kugeza naho imusigira ubumuga bwa burundu ku buzima bwe. Twabonye ibimenyetso byayo, twabonye ikiyitera ndetse n'uburyo bwo kuyirinda twabubonye burasobanutse cyane, kandi twabonye kuyirinda ko bishoboka twese dufatanije. Iteka jya bibuka yuko amagara aseseka ariko nyamara ntayorwa, kandi nizera ko kwirinda biruta kwivuza. Ndakwibutsa yuko icyo ari ikiganiro Health Zone gitambuka kuri YouTube channel yitwa Igira Neza Fiacre. Umuntu wese wakoze subscribe nta kiganiro na kimwe kizajya kimucika. Nawe niba utarayikora umwanya ni uyu nguyu, kandi ubikiherera ni ubutumwa bibwe kubusangiza abandi. Njye ndi muganga Igira Neza Fiacre, nsoje nkwifuriza kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Imana ibarinde, dusubira ubutaha.